wikwemera kumira ibintu byose. Ubuzima ntabwo ari ubugari. Ubuzima ujye uburya nk'ifi. Ubugari iyo ukase ubugari ukoza mu isosi ukamira. Ariko ntabwo ariko ubuzima buteye. Ubuzima bumeze nk'ifi. Ifi ifite amahwa ikagira n'umuhore. Rero iyo mu buzima umize ibintu byose nk'ubugari, utakaza amahoro yawe. Mu buzima rero ugomba kugira ibintu umira, ukagira n'ibindi ushyira ku ruhande. Abantu benshi rero batakaza amahoro yabo bamira ibintu byose. Bikunyure njya mbwira abantu rimwe na rimwe unisohokane. Unisohokane ugende wicara ahantu uvuga uti ngiye naje kwigurira. Wifate neza wambarereza uti yewe naje kwigurira. Naje kwigurira. Hari umuntu udashobora kugenda ngo yicare yigurire. Yicare yigurire. Buri gihe akabaza abantu ngo ariko mubona nsate. Mubona nsa neza, mubona nambara neza. Muri make ntazi kubyibwira we ko abifite. Ugasanga abanye n'umugore we, abanye n'umuryango we, bamaranye imyaka 20. Ntago barajya igisenyi. Ntago barajya ku kiwe. Bahabona kuri televiziyo. Kandi si uko ubushobozi babubuze. Ariko buriya iyo ugiye ahantu hashya, uhinduye ikirere, uhinduye miriye, uhinduye ahantu wari uri ukajya ahandi, hari ibintu bishyashya wakira. Reka ngushimire rero dukurikira hano ku Isezerano TV. Murabizi ni ibiganiro by'ijambo ry'Imana, ibiganiro biyobora abantu mu nzira y'agakiza. Kandi nimwe mudutera imbaraga rwose zo gukora ibiganiro, kuko mudahari ntacyo twaba dukora. Kuri kamera rero turi kumwe n'umukozi w'Imana, ngira ngo ubushize mwaramubonye, yatangira abasuhuza no kubatamu, muramubonye akabibwira. Muraho neza ku Isezerano TV, ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Ni Pastor Jackson Niragire. Nishimiye kubana namwe no kongera kugaruka, nanjye ndabakunda cyane. Twishimiye kongera kukwakira ku Isezerano TV. Amen. Umaze kuba umusangwa rwose. Ni karibu. Amen. Reka noneho tubanze uyu munsi dusabire abantu. Reka dusenge. Mana, turagushimiye kubw'iki kiganiro mu izina rya Yesu Kristo. Dusaba umugisha abazacyumva, abazagikurikirana, abazagikunda, abari hafi n'abari kure. Bagirire neza, bishimire neza, bibabeho mu izina rya Yesu umwami wacu. Amen. Uyu munsi wadutegura iki none? Uyu munsi ndashaka kuvuga ibintu 12 byatuma urinda amahoro yawe. Urinda amahoro, amahoro yo mu mutima, amahoro. Nicyo nshaka kuvuga, ni amahoro yo mu mutima, ni amahoro ku muntu ku giti cye. Buri isi duha umutekano, ariko amahoro tuyakura ku Mana, tukayatunga muri twebwe. Ariko hari ibintu bishobora gutuma uyarinda n'ibintu bishobora gutuma uyatakaza. Njyewe rero icyo ndi buvugeho ni ibyatuma umuntu ayarinda. Bibiliya ivuga ngo Kristo niwe mahoro yacu. Abamufite bafite amahoro. No mu bintu yavuze ajya kugenda aravuze ngo mbasigiye amahoro, mbahaye amahoro yanjye, ndayabahaye kandi simnyabahaye nk'uko isi yatanga. Rero bishatse gusobanura ko amahoro ni ubutunzi bukomeye. Umuntu ashobora gutakaza ibindi bintu byose, ariko iyo watakaje amahoro urapfa. Iyo watakaje amahoro urapfa. Abantu batakaza amahoro bakiyahura, abantu batakaza amahoro bakidroga, abantu batakaza amahoro akigirira nabi. Ariko ndi ku ijambo ribwira abantu ngo rinda amahoro yawe. Nkabereka n'ibintu bigera kuri 12 byatuma umuntu arinda amahoro ye kandi akayagumana. Wahisemo ibyo 12 cyangwa ni ibiri muri bibiri? Ibi bintu 12 narabihawe nk'umushumba mpura n'abantu benshi. Mpura n'abantu benshi bakakubwira ati ndumva nta mahoro mfite, ndumva ntanezerewe, ndumva nihebye, ndumva nshitse intege. Uko rero ugenda uhura n'abo bantu ugira ibihe byo gusenga, rimwe na rimwe ugasanga ibyo umwe yakuganirije birasa n'iby'undi, cyangwa iby'undi bifite umwihariko. Rero ibyo bintu byose iyo umaze guhura n'abantu ugira igihe ugasenga. Rero ndi gusenga numvisha Imana hari ibintu impaye nafashisha abantu bari guca muri ibyo bihe. Ushobora kuba utari kubicamo, ariko uri guca muri ibyo bihe byo kumva nta mahoro afite, adatuje, atameze neza. Kandi intego ya Satani ikomeye ni uko umuntu atakaza amahoro. Kuko nakubwiye ngo iyo umuntu yatakaje amahoro aba ameze nk'uri muri box ifunze,
ubuzima bwe buratakwa. Ubundi wenda nk'umushumba mu tutarinjira muri 2012. Yego. Umuntu yashaka kubwira ati ngiye ndumva nta mahoro y'umutima mfite, ndumva nabuza amahoro. Mu ijambo rimwe niki bitumufashisha umuntu utagiye muri 2012? Ikintu cya mbere nk'umushumba iyo umuntu aje kureba, cya mbere ni ukumutega amatwi. Muri teoloji cyangwa se mu nyigisho za Bibiliya n'uburyo umuntu ayobora ubwoko bw'Imana, bakwigisha kwakira abantu bose utarobanuye ku butoni, ukabanza ukamutega amatwi. Nta muntu ukubwira ngo nabuze amahoro atari impamvu. Haba hari impamvu. Haba hari impamvu. Na Yesu yajyaga gukiza umuntu arabaza ngo byatangiye ryari. Uyu muntu rero iyo umuteze amatwi ukamuyobora no mu ijambo ry'Imana, ukagira ibihe byo gusengana nawe, ava aho ngaho akize, ava abohotse. Kuko ndaza kubivuga bimwe mu bintu ni ukugira umuntu ugutega amatwi. Buriya ni inkunga ikomeye cyane kugira umuntu ugutega amatwi, kugira umuntu uguha umwanya. Nubwo ngo niyo ntambwe ya mbere. Niyo ntambwe ya mbere iyo uwo muntu aje kureba uramubwira uti mbere y'uko dusenga, kuko hari igihe umuntu aza kukureba, mukozima hari igihe umuntu aza kukureba abantu benshi bagahita babyita abadayimoni. Ati ubwo ni abadayimoni, iyiriza iminsi ibiri kandi ashoje irindwi, fata krante jo kandi ashoje 21. Mu by'ukuri uwo muntu ntabwo ari abadayimoni. Kuki uhise ubibona ko ari abadayimoni? Banza umwumve, banza umwumve. Hari umuntu, hari abantu benshi duhura ukamuha umwanya ukamutega amatwi, agakira utanasenze, agakira utasenze, ukamusomera verisi imwe ya Bibiliya, ukamubwira, ukamuganiriza mu bumana, agakira. Urakoze cyane. Rero icya mbere gishobora gutuma urinda amahoro yawe mu mutima, wikwemera kumira ibintu byose. Wikwemera kumira ibintu byose. Ubuzima ntabwo ari ubugari. Ubuzima ujye uburya nk'ifi. Ubugari iyo ukase ubugari ukoza mu isosi ukamira. Ariko ntabwo ariko ubuzima buteye. Ubuzima bumeze nk'ifi. Ifi ifite amahwa ikagira n'umuhore. Rero iyo mu buzima umize ibintu byose nk'ubugari, utakaza amahoro yawe. Mu buzima rero ugomba kugira ibintu umira, ukagira n'ibindi ushyira ku ruhande. Abantu benshi rero batakaza amahoro yabo bamira ibintu byose, akamira ibintu byose. Rero muri bya bindi yamize hakagira ibimwangiza, bikangiza amahoro ye. Ariko mu buzima bwawe iyo ibintu bije byose ntubimire, ukagira ibyo ushyira ku ruhande, ugatoranyamo ibyo umira, ubuzima burakomeza. Kanguha urugero. Umugabo umwe yaratubwiye ngo umuntu yaramurebye aramubwira ngo ni imbwa, undi arahindukira araseka. Undi ati ndagutuka ugaseka, ati ndahindukiye mbura umurizo. Ati niyo mpamvu, ati umugabo arambwira ati ubwo byarangiriye aho ngaho, kuko narahindukiye ndawubura nsanga ntawo mfite. Ariko hari abantu ushobora kumubwira iryo jambo akarara adasinziriye, akarakara, akivumbura, mutima ukabyimba. Rero mu buzima ugomba kubutwara nk'uri kurya ifi. Ibigufitiye akamaro, ibitagufitiye akamaro ukabishyira ku ruhande. Hari abantu rero bamira byose, byangiza amahoro yabo. Yego. Icya kabiri rero gishobora gutuma urinda amahoro yawe, mu buzima bwawe ujye witoza gusohora ibikurimo. Gusohora ibikurimo. Ibyo bita gusohora ibikurimo ni iki? Hari umuntu utagira inshuti, ugasanga umuntu abayeho ubuzima atagira umuntu aganiriza, akigunga, akabaho wenyine. No, mu buzima bwawe juba wowe. Niba ufite igitekerezo ushaka umuntu kiganiriza, niba ufite inzozi ugira ahantu uzandika, mbese itoze gusohora ibintu bikurimo. Wifate ibintu bikurimo ngo ubyuzuze mu bwonko no mu bitekerezo. Ingaruka zabizihe utabisohoye? Ingaruka ni nyinshi. Ingaruka ni nyinshi. Ingaruka ya mbere ni uko rimwe na rimwe iyo utabisohoye hari igihe ubiburira ibisubizo, kandi uwo ari kubibwira yari kukubera igisubizo. Dufite abantu benshi bagiye baza umuntu akakuganiriza umushinga,
ukamubwira ati ngiye ntabyo nashobora ariko nzu wabishobora rero gusohora ibintu bikurimo ukabisohora ukagira umuntu bisangiza ni bimwe mu bintu bituma urinda amahoro yawe yego ngiye ngo iki cyumvikana cyo kwa gatatu cya gatatu rero kiravuga ngo haleluya rekiraho kwicira urubanza kubera hahise hawe nubwo ngo ibyahise byabaye amateka ntibikagaruke mu buzima bwawe rekiraho kwicira hari abantu avuga ngo iyaba nari narabaye gutya iyaba nari narabaye gutya ikintu tugomba kwemeranya nuko ahashize ntacyo twahahindura ariko ahazaza hari icyo twahahindura ahashize hawe hakwiriye kukubaka gukomeza imbere ariko ntukwiriye kuva aho uri uyu munsi usubira mu hashize aha katwigisha ariko urakoze cyane hari abantu baryamye mu gikombe cy'ibyashize iyo nza kuba narize iyo nza kuba narahuye na runaka iyo baza kuba baranyitayeho ugasanga aryamye mu gikombe cy'ibyashize kandi rimwe na rimwe akanicira urubanza njya mbibona ngo ingwiyo ntaza kubyara uyu mwana ariko wamaze kumubyara nta kintu wabihinduraho rero byiye kukwangiza kuko uwo mwana ariho n'ubuzima bugenda ugasanga ngo iyo nza ngo kuba narahamagaye runaka ngo wenda byari gucamo ugasanga ahora yicira urubanza kubera hashize ahora yirebera mu makosa ya hashize ahora yirebera mu gutsindwa ko hashize ibyo bintu byangiza amahoro yawe rero niba ushaka kurinda amahoro yawe ikintu cya gatatu rekeraho kwicira urubanza ukurikije hashize hawe utumbere imbere utunganye imbere ushaka igisubizo uvuge ngo naraharenze ndiho ubuzima buriho ubuzima buracyakomeje ubuzima ntabwo bwahagaze iyo nza kuba narakomeje gukundana na runaka ariko mwarashwanye ntabwo mukiri kumwe kuki yakomeza kukwangiza mureke ubuzima bukomeze wikomeza kuryama mu mateka yahashize yego urakoze cyane icya kane kiravuga ngo ishakemo ibyiza wiyiziho ubyature ubyishimire ishakemo ibyiza wiyiziho mu buzima hari abantu batazi kwibonaho ibyiza bibonaho ibibi o runaka yambara neza kundusha we ntazi kwibwira ko yambara neza we ntazi kujya muri miruwari ngo yibwire ko ari mwiza ishakeho ibyiza iboneho ibyiza iboneho ibyiza kuko icya mbere wavuye mu mateka yahashize ariko iboneho ibyiza hari ibyiza ufite burya buri muntu wese hari ibyiza afite uko byagenda kose hari ibyiza ufite hari ibyiza ushoboye ni ukwigirira confidence ukigirira icyizere kuvuga ngo hari ibyiza afite ibyo byiza rero ufite byishimire byishimire bikunyure njya mbwira abantu rimwe na rimwe unisohokane ugende wicara ahantu uvuga uti ngiye naje kwigurira wifate neza wambarereza uti yewe naje kwigurira hari umuntu udashaka kugenda ngo yicare yigurire buri gihe akabaza abantu ngo ariko mubona sate mubona sa neza mubona nambara neza muri make ntazi kubyibwira we ko abifite ntazi kubyibwira we ko ari mwiza no akeneye amakuru avuye ahandi uriya niwe bareba neza uriya niwe bitaho neza we ntazi ko hari ibyiza afite shaka ibyiza wiyiziho ubinezererwe ubyishimire wihora wibonaho ibibi gusa shaka ibyiza bizarinda amahoro yawe bizarinda amahoro yawe mu gihe cyo gushaka ibyiza byawe ku ngingo ya gatanu shaka urwibutso rw'ibihe byiza waba waranyuzemo ibihe byiza waba waranyuzemo tuvuge urugero igihe warangizaga amashuri igihe wahuraga n'inshuti yawe niba wumva utameze neza nushaka ujye muri iyo alibumu niba ufite iyo videwo uyirebe niba hari umuntu ukwesipayaringa urebe ukanezerwa ni umukozi w'imana ukurikira ni cano runaka isezerano ukurikira
yirebe yirebe kuko hari je abantu barebe ibibasenya akareba ibintu bimusenya so shaka ibintu bikubaka abari byureba abari byureba abari byureba ubyishimire wishimire nibihe byiza waba waranyuzemo icyo gihe uvuga uta hano nari imeze neza nibe uri nk'umugabo warakoze ubukwe aha usubire muri wa munsi w'ubukwe usubire muri cyagiye warangizaga kubaka inzu yari inzozi zawe subuze muri cyagiye uvuga uta nari mfite gahunda ini nayikoze neza ibyo ni ibintu byitwa urwibutso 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 mu buzima ujye ugira urwibutso rukwibutsa ikintu cyiza gituma ukomera gituma wongera kwambara imbaraga kandi nanone aha ngaha kureba ibintu bikubaka cyane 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 kureba ibintu bikubaka abantu bari kureba ibintu bitabubaka ngira ngo aha ngaha niho abantu benshi batsindirwa usanga bahora mu bintu bibasenya aha ya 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 urakoze cyane mukuzima abantu bahora mu bintu bibasenya ntazi kuvuga ariko wareba isezerano wareba ikiganiro runaka wareba umuntu runaka wasoma igitabo runaka nge nkunda gusoma ibitabo mfite ibitabo cyane ndasoma ugasanga umuntu ntashobora kureba ibintu bimwubaka bimwubaka hari umukozi w'Imana nagiye nkurikirana nza kugenda niyubaka umukozi w'Imana umwe nshobora kumuvuga yitwa Joyce Meyer Joyce Meyer yavuze uburyo yabaye mu bikomere ariko mu bikomere akuramo gukomera avuga uburyo ise yamuviyoye avuga testimony ye ariko aravuga ngo navuye aho ngaho ku buryo yanywaga itabi avuga uburyo ijwi rye ritari ryiza yahoraga ijwi rye atari kunda ariko niryo ryaje kumwubaka rero abo bantu barenze ibisa n'ibyo waciyemo igakubareba wiyubake nawe biragufasha kurinda amahoro yawe yego ku mpamvu yindi rero ya gatandatu rekura amarangamutima yawe rekura amarangamutima yawe ngo ntago kijya gusana cyakindi twarabye cyo gusohora ibikurimo biratandukanye biratandukanye iyo mvuze ngo rekura amarangamutima yawe ari abantu ntushobora kumenya niba yishimye cyangwa ababaye ntushobora kumenya niba ababaye ntushobora kumenya icyanenze cyangwa icyashimye we yaravuze ngo nzabaho nk'igiti ariko kurekura amarangamutima yawe niba ari ibihe byo kurirarira kuko uri guca mu bihe byo kurira ariko bigiye kuguherana ubirenge niba ari ibihe by'umunezero abandi banezere nawe nezerwa nezerwa rekura amarangamutima yawe vuga uko n'ibintu byumva niba hari umuntu ubona washimye ikintu kivuge wigitekereza ngo kigumane rekura amarangamutima yawe rekura niba wishimye bigaragaza unabibwira umuntu uti munsi ndishimye hari umuntu ukorera ikintu ugategereza ko akubwira ko yishimye kahera cyangwa ko yakigaye cyangwa ko yagushimye nabikoze neza nabikoze nabi ya rekura amarangamutima yawe urugero ni njya abagabo bubatse niba umugore wawe yatetse neza ni urugero bivuga uyu mushimira umubwira uti ibi biryo bitetse neza nabikunze n'ubutaha uwo muntu ubutaha azabiteka neza kurusha uko ubitekereza kubera iki wabigaragaje rero mu buzima iyo ushaka kurinda amahoro yawe urekura amaranga niba umuntu akubabaje umubwira uti ndababaye kandi mbabajwe n'iki yes ubutaha amenye uko kwitwaraho ashobora kuba yakubabaje ariko atabizi atabigambiriye ntabwo azi ko ikiganiro yavuze cyakubabaje ariko wowe ubitwaye nk'umubabaro ariko wese icyo yaragendereye ukarara udasinziriye kandi we yatashye asinziriye ariko mwiyunga aho ngaho umubwira uti wambabaje ubwira uti sorry ni ibintu bibaho ariko umuntu ashobora kumarana ukwezi ngo runaka yarambabaje kandi runaka atabizi igaragaza ko mu marangamutima haba matubabaza natunezeza rivuga uti wambabaje mwiyunge birangira ubuzima bukomeze ngira ngo nawe ni intambwe yo kugira ngo ubohoke iyo ubivuze niyo atagusaba imbabazi ariko wabisohoye yego wabisohoye nibyo icya karindwi reka kwizirika
ku bantu bagusenya mu buzima duhura n'abantu badusenya tugahura n'abatwubaka twarebye ko hari ibintu bishobora gusenya umuntu ariko n'ubu n'abantu no hano n'abantu hari abantu rero ahora arwana akavuga ati uyu muntu nasohoka mu buzima bwanjye ibintu bizabirangiye kandi uwo muntu ikintu gitangaje aramusenya ntabwo amwubaka njya mbwira abantu mu ijambo rivuga ngo reka Loti agende sibyo Loti yari se wabo na Aburahamu ariko bamaranye imyaka myinshi ariko ntabwo yari anezerewe Aburahamu bahoraga mu mpaka bahoraga mu rugamba rw'abashumba njya mbwira abantu ijambo rivuga ngo reka Loti agende reka niba umuntu atakubaka mureka agende mureka agende ave mu buzima bwawe niba umuntu uhora umubwira uti uziko natekereje ko nakubibaka we wabihera hehe we mwene runaka ugahita usubira muri ya box ko ntacyo ushoboye n'umushahara wawe n'amashuri nta mashuri ugira wese uri ibitekerezo byawe ati uziko ngiye guhura na runaka muzahurira hehe urwego rwawe ahora gusenya uwo muntu ndi imbere ya kamera uwo muntu ni uburozi ahora arogwa ibitekerezo byawe mureka agende nutamureka ntabwo uzegera ugira amahoro kubera ko ntabwo akuzamura dukeneye umuntu ukubwira ngo urabishoboye dukeneye umuntu ukubwira ngo wabikora gutya neza ariko umuntu uzi umuntu utakubonamo ikintu cyiza na kimwe kuva itariki ya mbere kugeza umwisho w'ukwezi buri gihe akubonamo kudashoboye gusa kandi uwo muntu ukamugumana muri telefone yawe ukanamuhamagara ariko ukajya wumva wanze kumurekura kubera ubwo urakoze kubera ubwoba yakubitsemo uwo muntu niba gusenya mureka agende kuko numugumisha mu mutima ntabwo uzagira amahoro ntabwo uzarinda amahoro yawe umufite kandi mbwira abantu yuko rwose si ngombwa ko abantu bose mwahuye baguma mu buzima bwawe no hari abantu muhura mu gihe hari abantu muhura kubw'urugendo rw'ubuzima hari abantu muhura kubwa circonstance kubw'ikibazo n'impamvu runaka abantu rero bashaka kugumana bya bintu ngumana uyu muntu nguma ntabwo ariko bimera niba umuntu atakubaka mureka agende usigarana amahoro yawe kandi nkubwire mukozi w'Imana Imana izaguhuza n'undi umuntu utakubonamo ikintu cyiza umuntu utabona ko iyi sezerano cyano izagera kure ntukamuhe ikiganiro umuntu utayibona ko yavamo televiziyo ikomeye ntukamuhe ikiganiro umuntu uhubwira ngo ibi bintu byose ababifite ntabwo ejo bari babifite kuki wacu umuntu intege uriya mukobwa ntiwamurongora kubera iki ntiwakora ubukwe kubera iki ntiwabyara kubera iki kubera ko umuntu aremyemo muri we yamaze kwiremamo ijambo ryitwa kuguca intege mureka agende nicyo navuga urabyumva ute mukozi w'Imana ibintu ngiye numva ndi kumva biri kuza bizaza cyane ahubwo ngira ngo abantu nabo baze kutubwira uko babyumva muri comment ariko ngiye numviza impamvu aho tugire rwose zifatika kandi zifite ibintu bifatika mbega biri mu mwanya tugeze ku cya kangahe ku cya munani itoze ibintu bishya utamenyereye mu buzima bwawe ukabeho ubuzima bumeze nk'inyanja ipfuye njya mbwira abantu ibintu bibiri nagize umugisha wo gusura igihugu cya Isiraheli habaye umugezi wa Yorodani hakaba n'inyanja ipfuye inyanja ipfuye nta kinyabuzima kiyibamo iba hamwe ntitemba ariko Yorodani iratemba rero kwitoza ibintu utamenyereye ushobora kwitoza koga ni urugero ushobora kwitoza kwigura ururimi rushya utamenyereye ushobora kugira igihugu usura ugahindura miriye hari igihe umuntu avukira ahantu akahigira akahashakira akahabyarira akahakorera bizinesi ugazanga ubuzima bwe buri muri ako buri ahantu hamwe ntabwo yegeze atembera rero mu buzima itoze kurekura ikirere wakuriyemo witoze no kumenya ibindi bintu yego icyo ni kimwe ubunebwe bw'umuntu bushobora kuzamo
ariko hari n'ikindi abantu bumva ko kidakenewe kidakenewe hari umuntu mu buzima bwe unabwira ngo tuzasohoke tuzasohoke tujye ahantu muri restaurant turiye akakubwira ngo ayo mafaranga yose ugasanga abanye n'umugore we abanye n'umuryango we bamaranye imyaka 20 ntago barajya igisenyi ntago barajya kukiwe bahabona kuri televiziyo kandi suko suko ubushobozi babubuze ariko buriya iyo ugiye ahantu hashya uhinduye ikirere uhinduye miriye uhinduye ahantu warurukaje ahandi hari ibintu bishyashya wakira hari ibintu bishya wakira hari ibintu ubona bikingutse muri wowe rero mu bintu byatuma umuntu arushaho kurinda amahoro ye jya witoza kuva mu bintu warumenyereye ujye mu byo utamenyereye ukinguka urebe ngo ariko ahandi babaho bate ahandi bigenda bite ukereye inshuti nshyashya wihuze n'abantu bashyashya ubuzima bwawe ntibube ahantu hamwe pastor kira ukuri iki kintu abarokore bagira akantu kameze nk'aho kuvugana ibintu ngo si bya kirokore kuva ko niba bavuze ngo umuntu ngasohokane n'umugore ajye ku gisenyi wenda njye koga kwiga koga kumva ko mbega ibyo bintu atari bya kirokore abo bantu imyumvire yabo yiyumva gute urakoze cyane njyewe ukuntu abo bantu ntekereza ko ni imyumvire y'idini kandi ni imyumvire iri hasi ibintu imana yaremye yabiremye kugira ngo tubinezererwe yabiremye kugira ngo tubyishimire niba ntuye Kigali nkaba mfite ubushobozi bwo kuba najya igisenyi n'umuryango wanjye nkamara iminsi 3 ikibazo kiri hehe no kwicara muri restaurant nziza kwicara muri restaurant nziza nkajya kurya nkaruhuka kurya ibyo kurya byo ku mezi wanjye birahari ariko ndashaka guhindura ikirere abana banjye bambwiye ko bakumbuye kujya mu bikinisho hari abantu rero bumva ko ari ubupagani hari abantu bumva ko bidakenewe hari ngo ni ibyabisi se ninde wabibahaye ntabwo ari ibyabisi natwe Imana yarabiduhaye mu gihe tubigiyemo bidatukisha izina ry'Imana kuko hari ababikora gutya akavuga ati ngiye igisenyi akajyana n'umugore utaruwe ngiye igisenyi akagenda agiye gukora amabi ariko umuntu yasohokanye na famiye umuntu akeneye kwiherera retraite akeneye kwiherera afite urugendo afite vacances arashaka kujyana na famiye Zanzibar cyangwa urugendo rwawe wenyine njyewe numva nta cyakibirimo nubwo hari ababyumva nk'imyumvire ngo ni ibyabisi ibyo bintu habisi ko nawe ubuzima bwawe bukeneye gukora sport ni gutumuza kujya muri piscine ubuzima bwanjye bukeneye kugororoka ni gutu ushobora kumbuza kuba nahura n'umuganga wangorora imitsi kandi turi muri bya bihe dushaka ko amahoro agaruka biri mu bihe bituma umubiri wawe wumva wirekuye umeze neza yego kandi bituma amahoro wumva ufite amahoro iki cyane rwose rero abantu ntibakabyiyime umuntu ashobora kubyima ku giti cye rwose urakoze kukimbaza abantu barabisenya cyane bakabisenya ariko kambabwire ntabwo ari ikibazo ni imyumvire y'abantu atasubwa umuntu w'umugabo w'umupasiteri ashobora kujya igisenyi yarangiza akajya akambara ikabutura akambara triningi ku mucanga kuki nambaye ikoti kuko ndi imbere ya kamera ariko ntabwo ikoti se ndarirarana mu rugo iwanjye mba nambaye ikabutura kandi ikabutura ashobora kuyambara nkajya muri siporo utabyemera ntabimbonemo nk'ikibazo ntashire urwo rubanza ariko njye niko mbyemera kuko umubiri wanjye urabikeneye kandi hari abantu babyima babyifuza atuzikura muntu ariko akumva ntiyabikora ariko urabikeneye ejo uzajya kwa muganga bakubwira bati kora siporo ibinure byazamutse fata regime jya koga kora ibingibi iyima ibi n'ibi umubiri wawe urabikeneye rero abarokore bavuga yuko ari ibyabisi natwe abana b'Imana turabikeneye igihe bitarimo gutukisha izina ry'Imana yego ingingo ya cyenda rero mu bintu bishobora gutuma urinda amahoro yawe kunda kuramya Imana mu ndirimbo kunda kuramya Imana mu ndirimbo indirimbo buriya ni ikintu gikomeye cyane indirimbo ni ikintu gikomeye cyane ni zirimo ubuzima hari indirimbo zirimo ubuzima bw'ubumana
hari indirimbo zivuga ku bwiza bw'Imana, hari indirimbo zivuga ku mahoro, hari indirimbo zivuga ku butsinzi. Izo ndirimbo kunda kuzumva abantu bakunda, sinzi wena umuntu udukurikira, ariko mu gihe uri mu rugo shyiramo indirimbo z'Imana, mu gihe utwaye imodoka yawe shyiramo indirimbo, ubaka igicaniro cyo kuramya Imana, ubaka igicaniro cyo kuramya Imana mu buryo bwo kuramya Imana mu ndirimbo. Niba ushoboye gucuranga gitari n'ibintu, ushobora kumva indirimbo umutwe ugakira utanyweye ikinini, ushobora kumva indirimbo ugasinzira wari wabuze ibitotsi, ushobora kumva indirimbo hakaza igitekerezo cy'igisubizo wari waraburiye igisubizo. Kumva indirimbo. Niyo mpamvu buriya Dawidi yabaga ari mu ntama ariko agacurangira intama. Hari abantu benshi bagira ngo ni intama yacurangiraga, ariko Dawidi yisubizagamo imbaraga. Ngita ngo ni ukongera kwicaginga. Mu buzima tugira ibintu biducomokora cyane, ariko ujye ufata ibihe wongere wicaginge mu ndirimbo. Niba ukunda izo mu gitabo, niba ukunda iz'Icyongereza, niba ukunda iz'Igifaransa, niba ukunda iz'Ikinyarwanda, niba ukunda indirimbo, ni ikintu gikomeye cyane. Kubaka igicaniro cyo kuramya. Pastor, aho ndangize akabazo kamwe, byose iki kiganiro buri twagikozemo, sintekereza ko n'umuntu utari umukristo ashobora kuba yakireba. Of course, cyane rwose. Umukristo wenda ko ibintu by'indirimbo z'Imana wenda atabimenyereye n'ubu. Yego. We yakora iki noneho kuri uyu mwanya? Aha, yakora iki muri uyu mwanya? Ikintu yakora muri uyu mwanya, ashobora kutumva indirimbo za gikristo n'urugero, ariko aha ngaha navuze ku gicaniro cyo kuramya, niba adakunda indirimbo za gikristo n'urugero, ariko afite izindi ndirimbo yumva. Hari indirimbo zivuga ku mibanire y'abantu. Zifite amagambo meza yubaka, zifite amagambo meza y'ubuzima, uburyo abantu babaho, nziza zitarimo za zindi ngo ni ibishegu atsizo mvuga. Hari indirimbo ureba ukabona iri inspiration n'ubusambanyi, ukabona iri devil, ni indirimbo iri satanike, bari kuwoshipinga ibigirwamana. Izo zirahari, ariko sizo mvuga. Ariko umuntu ushaka kubaka igicaniro cyo kuramya Imana akaba atari umukristo nk'uko mbashije, muri aka gace ashobora kumva izindi ndirimbo zimwubaka, cyane cyane zivuga ku mahoro, zivuga ku buzima, zitamusenya. Yego. Icyacumi rero, ngira ngo turi hafi yo gusoza. Icyacumi, itoze gushima. Itoze gushima mu buzima bwawe. Gushima. Gushima ni ikintu cyiza cyane. Gushima umuntu wakugiriye neza, gushima Imana ibyo Imana yagukoreye, gushima ubuzima bushima butuma urinda amahoro. Ntukajye utinda mu maganya, jya utinda imbere y'Imana ushima, jya utinda ku gicaniro cyo gushima. Ushima Imana n'abantu, ushima abantu. Umuntu niba yarakugiriye neza, ntuzategereze kubimushimira yapfuye. Njya nkunda kubwira abantu ngo ibyiza by'umuntu ntukabivuga atabasha kubyumva. Uzabivuga byumva. Ariko burya wenda no gushima, tukiri kuri iki cyo gushima, ngira ngo n'abantu bakwiye kwitoza gushima buri kantu kose kenshi. Aha. Niba ufite umugore, akantu kose agukoreye mu gashime. Ngira ngo byankuraje na wa muntu. Uretse n'umugore n'umukozi wawe wo mu rugo. Umukozi wawe wo mu rugo yakoropye neza, umubwira uti wakoropye neza. Wibireba gusa, nubwo urabimuhembera ibikoze nk'inshingano, ariko kubimushimira bizatuma ejo hakubisha ikiroso, hake kurusha. Umuntu wese yashimye yifuza gukora ikindi kintu. Niyo mpamvu iyo ujya imbere y'Imana ukayishima, ikora n'ibyo utasengeye, kuko irabireba. Tujye tubibona no mu bigo bya leta. Iyo umwaka ushize hari abo bashima kuko bakoze. Yego. Kandi baba barabibahembera. Yego, barabibahembera cyane rwose, bakabibashimira bakavuga ati wakoze neza. Rero n'iki kintu, kurinda amahoro yawe, itoze gushima. Wibona ibintu bibi gusa, itoze gushima. Niba hari umuntu wakugiriye neza, itoze gushima. Jya ugira uburyo ushima. Hari umuntu ukubwira ngo ngo ubuse ngo ikigo ariko nicyo cyakoretse, nicyo gitoye, gishimire. Nako gato kakoretse, gashimire. Ejo hazakoreka n'ibindi.
kugira ngo udahora wibaza ngo iki ntikirakoreka iki wireba ku bitarakoreka gusa reba no kubyakoretse ubishime gira ngo utabashe no gushima mu gato burya kanini harugo binabyo rwose icyacumi na rimwe kiravuga ngo imuka mu bikomere intebe yawe wiyituza mu bikomere hari umuntu ikiganiro cyose yuhuye nawe niyo mugitangira kuganira atangira kuvuga ibikomere abantu baranyanga abantu ntibanyitaho abantu barandetse ntibankunda ahora muri abantu nubwo ngo intebe ye atuye mu isi yitwa ibikomere yandebye nabi buriya sanyibajijeho iki n'uwimyoje akavuga unyimyojeho iki nubwo ngo we atuye mu isi y'ibikomere yiremeye ku giti cye ntashaka kuyimukamo rero iyo umuntu adashaka kwimuka mu ntebe y'ibikomere ibikomere bye bikomeretsa n'abatarabigizemo uruhare abantu bakora iki baramuhunga abantu baramuhunga kuko nta muntu wifuza kubana nawe uriya turamuzi uriya nta kindi atubwira nibiriya ni kwa kunda ahora ugasanga afitanye bifu n'abantu bose hari umuntu usanga afitanye bifu n'abantu bose abo bakorana abo bigana abaturanyi abantu bose kandi we ntajya yirebaho abandi nibo babi we ni mwiza rero muri iri jambo rivuga ngo rinda amahoro yawe muri 2012 cya 11 ni kivuga ngo kwimuka ku ntebe y'ibikomere yimukeho si ngombwa ko buri muntu wese ahora abyumva birenge wegera imbere wikomeza wibonamo umuntu wese mu kibazo witakariza abantu bose icyizere uvuga ati abantu bose nabavuyeho narabaretse wareka abantu zukabigenda gute turacyari ku isi dukeneye abantu kandi turi ku isi tuzahura n'abeza n'ababi rero kandi abantu bose si bo baguhemukiye ntabwo buri muntu wese yaguhemukiye ntabwo ari buri wese wakubabaje wibakubitira rero mu gafuka kamwe imana yabwiye risa eliya iramubwira ngo haracyari 70,000 bitarapfukamira bayari kandi yaramaze kuvuga ngo ni njye njyenyine usigaye imana yavuga ati oya haracyari abandi rero nabwira umuntu udukurikiye ku isezerano haracyari abandi bantu batari indyarya wibona buri muntu wese ati uyu muntu ni indyarya uyu nguyu ni bandi uyu ni umweskoro mbese ugasanga abantu bose wagiye ubaha intebe ikibazo dufite kuri aba bantu baba bagumye muri ibi bintu byabo usanga baba bameze nk'aho babaye baheza nguni ukumva ntashaka kubirekwa ikibazo rero gihari gikomeye ukumva ko nk'uko wari ubivuze abantu bose ni abeskoro bose ni indyarya yego wamubwira uti hari abantu beza tuwe yata abantu narababonye kw'abo bantu baheza aho hantu abo bantu barahaheze kandi kuhahera birabangiza ubwabo birabangiza nuba ngo abanze yumve ko ubwabyo bimwangiza yego abanze yumve ko ubwabyo bimwangiza kumera gutyo ubwabyo biramwangiza nzabaho njyenyine nzimenya nzigendaho nzikora njyenyine ntago bizakunda ukuguma wifata gutya birakwangiza ahubwo kingura amaso ubwire imana ngo nahuye n'ababi ariko nyereka beza narakomeretse ariko nyereka uzanyomora kuko uwagukomerekeje ni umuntu n'uzakomora ni umuntu uwakwanze ni umuntu n'uzagukunda n'undi muntu rero isi iracyafite miliyari 7 z'abantu kandi harimo abantu beza nuko reka nkubwire hano hanze hari abantu beza ukubwira a akaba ari a umuntu ukubwira uti ni samoya duhura akaba samoya umuntu ukubwira uti ndahagarara mu bintu byawe mbikore nk'ibyanjye akabikora witakariza abantu bose rero icyizere abantu bose si amabandi abantu bose ntibakwibye ikintu bikora abantu bazigirayo basohoke mu buzima bwawe bakurekere mu isi yawe wenyine wiremeye rero imuka mu bikomere ikindi nabwira abantu badukurikiye si we wenyine wahuye na fiyanse ubukwe bugapfa kandi hari hageze hari n'abandi twasengeye 1,000
kandi barubatse. Eh rero umuhungu yiza kukubazize ngo iri nibandira igarutse ngo ndabazi narabamenye. Oya. Wenda garutse ari igisubizo kimpoza marira y'amahirwe ya kabiri. Ariko kuko watuye mwisi ibikomere ukamusunika kandi ukamusunika cyari igisubizo cy'Imana. Yego. Yango twagiye cyanyuma no. Icyanyuma rero bakunzi ibisezerano TV icyanyuma igakubabarira. Ijambo ryitwa kubabarira. Twabonye gushima ariko iri jambo nsorezaho ni ijambo ryitwa itoze kubabarira igakubabarira kubabarira kubabarira ubabarire hari umuntu ushobora gusaba imbabazi inshuro igihumbi atarakubabarira hari n'umuntu ukubabarira ku munwa mwawe urugamubwira ati nejo warabinkoreye kandi ejo yari yakubwiye ko yakubabariye ntabwo kubabarira ari inkyura umuntu abika ngo azongera bikubitisha umuntu igakubabarira kubabarira byubaka wowe kubabarira byubaka wowe utanze imbabazi bikanubaka n'uwubabariye ariko bibanza kubaka wowe kubera ko iyo kandi ntabwo ubabarira kuko umuntu yashe kugusaba imbabazi ubabarira kubera ko ushaka kurinda amahoro yawe cyane wowe banza wiyumvemo kugomba kumubabarira kandi ko kumubabarira ari inyungu zawe wowe ubwawe ntabwo ari inyungu ze nukwikiza wowe ubwawe nukwigirira neza mu yandi magambo wowe mubabarire kuko hari ibintu umuntu ashobora kugukorera ukabigumana mu mutima ntusinzire ukabyigana kaminuza bikakurwaza igifu bikakurwaza umutwe udakira bikakurwaza stroke bikakubuza appetit ibiryo ubifite bikakubuza kwambara neza imyambaro ubifite muri garderobe bikagenda bikakwica bikakwangiza ariko iryo jambo ryagukiza ari ijambo ryo kumubwira uti waruzi n'ikindi ndakubabariye ubuzima bukomeza iyo ubabariye urinda amahoro yawe ko hano hari umuntu uvuga ati ndakubabariye ariko turangizanye sinshaka kongera kukubona mu buzima bwanjye uyu muntu uvuga ngo ndakubabariye kandi sinshaka kongera kukubona mu buzima bwanjye izo ni icyo ni kimwe ni igice kimwe kimbabazi ntabwo ari imbabazi zuzuye kuko ndakubabariye sinshaka kuzongera kukubona katwibaze ko ari umugore wawe waguhemukiye none uramubwira uti ndakubabariye sisho ikiri bubeho ni iki ni divorce ndakubabariye sisho ni umuvukanyi wawe ni bosi wawe ni umukorege wawe iyo umuntu umaze kumubabarira wongera ukubaka urukundo urongera ukubaka urukundo n'uhora umubone muri cya kintu kuko umuntu ashobora kukubabaza kuguhemukira atabigambiriye aha ndagira ngo abantu bahumve umuntu akaguhemukira cyangwa se akagukorera ikosa atabigambiriye uyu muntu utabigambiriye uramubabarira hanyuma umuntu ashobora kugukorera ikosa ukabireba neza ko yari yabigambiriye yari yabiteguye yabyicariye njya mbwira abantu ngo yanabigeneye bije yanabipuraningiye uyu muntu nawe yemerewe kubabarirwa ariko kubabarirwa kwe urabanza ukamenya neza ngo ntabwo azongera gukora kiriya kintu kubabarira umuntu ni kimwe kongera kumugirira icyizere ni ibikorwa akora nyuma yo kumubabarira aho hantu urahumvisha kubabarira umuntu ni ijambo ndakubabarira ndakwizeye ni ukuvuga ngo iyo umuntu akubabariye aba akubabariye mukiyunga ariko nanone kugira ngo yongere agere kuri cya kigero mwari muriho we nawe ni ibikorwa uzakora nyuma y'uko akubabariye kuko niba uranyicaje urambwira uti rero warambabaje hano na hano uravuga ati twiyunge turiyunze dusangiye ikawa turasabana ariko nkomeje muri za ngeso iki kiragaragara yuko nubwo nakubabariye utabihaye agaciro
kubera ko uracyakomeje uracyabikora aha rero umuntu agomba kubyitondera ikizere umuntu arongera akacyubaka aracyubaka pastor hari nkuko rubivuze hari umuntu ushobora kubabaza ukabona ko yari yabiteguye wambwani yanateguye bije kubikora urashobora gupangira ku kazi rwose kwirukanisha cyane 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 uyu muntu ashobora kuba yari n'inshuti yawe ataje kugusaba imbabazi wamubabarira mbajije ikibazo gikomeye umuntu noneho gukuje ku kazi kwambuye umugati kwangirije isura kwicije abana bawe inzara imishinga ya warayihagaritse hari agakredi wishyuraga ngo byose bibaye broke uyu muntu abahemutse ariko ntarangije ubuzima bwawe buriya umuntu mubi ku isi ni umuntu ukuniga akagukuramo umwuka umuntu ugukuyemo umwuka akakwica akakurambika hariya uwo ni umuntu mubi ikindi kintu cyose umuntu yagukoraho hari amahirwe ya kabiri ko cyagaruka uyu muntu rero utagusabye imbabazi kandi wabimenye neza ko yakugambaniye mu kazi kandi ntiyegeze aza kugusaba imbabazi ndagaruka ku ijambo rivuga ko ushaka gukira sibyo wowe urashaka gukira urashaka kubohoka urashaka kuba muzima kuko niba akazi kahagaze bakwirukanye kontrari bakayihagarika umuryango warakomeza ubeho niba uri Kigali urakomeza wishyura inzu minirivare z'abana zirakomeza ziboneka ibitunga umuryango urakomeza ufightinge nk'umugabo rero kugira ngo uze gufightinga neza urabanza ugira igihe cyo kubyakira ukuntu byagenze ibyo bintu ariko umuti nta wundi nuko uzamubabarira ushobora nabwe ngo ntabwo ari ngombwa kuhura n'umuntu ngo umubwire ngo ndakubabariye ushobora kwicara ukavuga uti se byatsi runaka warambabaje narabimenye ukamwandikira message ndakubabariye umuntu bene uwo muntu abitekerezaho umwanya munini birangira aje kugushaka kandi iyo ibi bintu byabaye uyu muntu akakwirukanisha mu kazi nta ruhare wabigizemo Imana ihoza amarira kandi Imana irenganura abarengana hari igihe ikakugaruraho hari igihe ugwa akisumbuyeho ikaguha n'impoza amarira icyo nabwira umuntu byaba byarabaye kuko iyo turi kubwira abantu biba byaranabayeho abantu barabiciyemo ntabwo ari iherezo ry'ubuzima wijya mu nzu ngo uzimye telefone ngo utangire kwirirwa umunsi wose utoze no urababara nibyo ariko ubuzima buraza gukomeza higa ongera uhamagare Karangwa hamagara fisi ubwire uti ndi umushomere mu mpigira ibiraka higa ajya kuri internet shakisha ariko usenga Imana unayereka umubabaro wawe ariko uriya runaka uvuga ngo yarambabaje cyama nanjye bikamubaho icya gusa icyo navuga nubwo utabimusabira ku isi tubaho ubuzima bwo kubiba no gusarura uyu muntu ikintu abibye nubwo utakimukorera isi zatuma asarura iyo mbuto ntabwo bizahera urwo rubuto atarusaruye kwirukanisha umuntu ku kazi ukamukura ku isi ukamwambika isura mbi ukamwima poromosiyo kuko yari ari ku ibere kubera ishyari kubera izindi mpamvu ubuhemutse iyo ubikoze imbere nawe uhura n'ikindi niyo mpamvu twabwira abantu ngo birinde guhemuka nabwira abantu ngo birinde guhemuka nk'urwo rugero mpaye runkozeho cyane ko birinde guhemuka kuko ni ikintu kibi umuntu aricaye akoze akazi ke neza ariko aramubwira uti cyama akakavaho koko akanakavaho akanambara n'ikabutura akanavaho akanagira n'izina ribi n'umuryango w'agasafaringa ye hari n'abasubira mu giturage ariko iyo mbuto ubibye isi zayitegereza ikindi gihe uyisarure tubyirinde rero byaba byiza kandi n'abana bawe barayisarura iyo utayiranduye ya reka
ngushimire cyane kuko ngira ngo ntabwo yari inyigisho ariko reka nyite nk'impuguro kuko ibi bintu birakomeye cyane ngira ngo umuntu abashe kubishyira mu bikorwa akabasha gukurikiza izi nama reka nzite inama ngira ngo yabasha kubona amahoro kuko harimo ibintu bikomeye cyane yego reka kandi nshimire n'abakunzi bacu bari badukurikiye ku isezerano TV rwose ngira ngo burana nabo bazaduha ibitekerezo muri comment yego gutaha tuzagaruka tuje kureba nabo icyo bavuze kuri ibi bintu cumi na bibiri asante cyane abantu rero badukurikiye murakoze ku isezerano TV ni channel ndabasaba kuyikurikira gukora subscribe gukora share gukora like ni byiza cyane nanjye afite channel yanjye yitwa Create TV nayo njya ngira ibiganiro nyinyuzaho Create yego yitwa Create TV kakagezi kubuhungiro Elisa yahungiyeho Elia rero imana ibaho umugisha ngira ngo nasenga hari nabantu bashaka kukenera kukuvugira yes aha contact zanjye rero ni 0788 67 89 80 amazina ni Pastor Niragire Jackson aho niho iri kuri WhatsApp iri no kuri Momo ubwo rero uko wayoborwa tukorera imana tusenga inama n'ibitekerezo bitandukanye waduhamagara tukabana nawe hano tuba dufite umwanya muto yubaze kandi tubishimira imana baba batwakiriye reka rero dusenge mana turagushimiye kubwo ikiganiro cyiza tugiranye n'abakozi bawe ku isezerano TV iyi TV ndasenze ngo yagure uyubake kandi uyigirire neza ibi bintu 12 tuvuze dusengeye abantu bose mwami ngo bahe amahoro bagirire neza ubuntu bwawe buganze mu buzima bwabo ineza y'Imana ikomeze kubaho kandi bihe bari gucamo bibagoye ubihindure ubigenze neza barwa bibakiza barushyu baruhure mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen.